Iteka iyo ugiye gukina ukareba adversaire, ukamureba byonyine, uba watsinzwe, kuko iyo umurebye hari icyo usanga akurushaho udafite. Icyo rero twebwe twirinda cyane cyane, nkanjye waba waranyuze, warabonye amahugurwa, icyo nirindaga ni ukureba adversaire. Nagendaga adversaire tugahora twirukanka, yenda niba ari n'ikintu cye nshaka kuza kureba, niba ari igare, niba ari umwenda yambaye, nkaza kubireba twarangije, ariko nirindaga kumureba mbere y'uko duhaguruka. Iyo wamurebaga wabaga watsinzwe. Ibyo rero nabyo byagiye bitwaffecta bamwe na bamwe, abakinnyi bamwe na bamwe, yagera ngo dore igare rya runaka, ngo dore ririya gare, ubwo déjà mu mutwe byarangiye, warangije gutsindwa, nta kindi. Niba ufite igare rya kajaganya, menya ko urifite kandi uri burikinishe, wishyiremo ko riri bunatsinde. Iyo wishyiragamo ibyo rero wakinaga neza, ariko iyo wabanzaga kureba mugenzi wawe wabaga watsinzwe. Abazungu rero nta kibazo bagiye banteye, ko nagendaga afite amaguru abiri, nkagira abiri, amaboko abiri, umutwe utekereza. Igare ni rimwe, nta moteri rifite, ararinyongesha amaguru, nanjye ndarinyongesha amaguru. Nicyo nishyiragamo, nkavuga nti uruhu rwonyine ntabwo rushobora kunkanga njyewe.